murakaza neza kuri channel yacu ya Niyonzima Emile Official. Ubu tugiye kureba nyuma yo kuva muri lockdown cyangwa kofinema cyangwa guma mu rugo. Ese ni iki wakora mu gihe usanzwe ufite business? Ni iki wakora? Abantu benshi bakora ubucuruzi buciriritse badafite business zo mu rwego rwo hejuru, akenshi usanga babikora mu buryo busanzwe bwa kera. Kandi biragoye ko umuntu usanzwe amenyereye uburyo bwa kera wamubwira ngo atangize uburyo bushyashya bugezweho bwo mu gihe tugezemo abyumve, kuko ubusanzwe impinduka buri gihe iragorana kugira ngo abantu bayumve. Bisaba igihe, bisaba kugenda gahoro gahoro paka abantu babyumvise. Ibi ndabivugira iki? Abantu bamaze iminsi itari mikeya batava mu rugo, basanzwe bafite business ariko business bazifungishije amagufuri. Ariko iyo business zabo ziza kuba ziri kuri internet cyangwa ziri kuri murandasi, nubwo wenda byashoboka yuko badacuruza ngo babe babika amafaranga, bashoboraga kuba bafite abakiriya bafite ku rupapuro bagomba kuzahita baha serivisi nyuma y'uko bafunguye abantu bakongera bakasubira mu buzima busanzwe. Ibi ndabivugira iki? Mu gihe cyo kuguma mu rugo, abantu benshi babonye umwanya uhagije wo gusura imbuga za internet. Abatajya baboneka baraboneka, bari barabuze umwanya wo kugira ibyo bazagura bari bakeneye, babona umwanya wo kuba babishakisha muri icyo gihe bari mu rugo, bakamenya amakuru ku buryo ba lockdown irangira bahita bafata babakiriya bashyashya. Ibi rero byagombye guha isomo buri mucuruzi uwo ari we wese. Ikintu waba ucuruza icyo ari cyo cyose, serivisi waba utanga iyo ari yo yose, igomba kuba kuri murandasi. Ushobora kubyumva yenda ukagira ngo ni ugukabya, ariko nawe ubitekereje neza bishyize mu gaciro. Ndeka mbahe urugero. Hari mu gihugu cya Kenya hari umuntu ukora utanga serivisi zo kumesera abantu cyangwa gufura. Uwo mudamu iyo agiye gufurira umuntu yifata akavideo ari kumesa imyenda, yarangiza akagashyira kuri Twitter. Hari abakiriya yagiye abona batandukanye bitewe n'ako kavideo yafashe. Ese ako kavideo ntikababera urugero namwe mukaba mwagira icyo mukora, mukareka kwirirwa murwanira abantu ku muryango? Murabizi abantu bakora mu masoko amwe n'amwe, mu nyubako amamoro cyangwa aya masupermarket cyangwa aya mazu manini aba akorerwamo ubucuruzi bwinshi butandukanye, uzarebe ko abantu barwanira abantu. Ese kuki utashaka abantu bo kuri internet aho kwirirwa urwanira n'umuntu mudafitanye gahunda udasanzwe mwazi? Ibi ndabivugira iki? Iyo umuntu agiye guhaha avuye mu rugo muri iki gihe tugezemo, abenshi babanza gushakisha amakuru, yandika muri Google icyo akeneye, akaza imyirondoro y'abantu basanzwe bakoresha internet bashyira ibintu byabo kuri internet. Ubwo bahita bafata nimero bakajya kureba wa muntu babonye kuri ntuze kuri internet. Nawe muraturanye, mufite aho mucururiza hegeranye, nawe ugiye kujya kurwanira umuntu utazi uko byagenze. Iyi rero ni inama. Waba ucuruza imyenda, waba ufite business ifite ukora ku buso butoya, waba ucuruza telefone, waba uri umuntu ukora ibya comptabilité, waba uri umuntu utanga service
z'ubusuderi, serivisi zo gukora ibintu bitandukanye, zo gukora computer. Ikintu cyose waba ukora cyose cyemewe n'amategeko, turakugira inama rwose, gerageza ugishyire kuri internet. Uko ugenda ushyira ibintu byawe byinshi kuri internet, ibi bigufasha yuko iyo abantu bagiye gushakisha ibintu muri Google, ni wowe uzamuka mu rutonde rw'abantu ba mbere, bityo bigatuma ubona abakiriya mutari mufitanye na gahunda. Kandi hari ikindi ukwiye kumenya, uburyo abantu bagura ibyo babona. Ushobora guhita utekereza impamvu tuba tuzi nk'amasosiyete akomeye y'itumanaho, ariko uzarebe yuko utasanga ahantu hose ibyapa byayo, kugira ngo ibyo ibintu ubona bigukukire mu bwenge. Nugira ikintu ushaka kujya guhaha cy'ikoranabuhanga, uhite ubibuka ujye kubareba. Bityo rero iki rwose turakibagiramo inama, nubwo tubivuga gutya natwe serivisi dutanga wazisanga zose kuri internet. Ubikore icyumweru cyonyine, uzareba ingaruka zabyo. Icyiza cyabyo nanone gukora online cyangwa kuri murandasi, abantu babika nimero zawe, akazibika, umuntu akaba yazaza nyuma y'amezi nk'umunani yarabonye cya kintu wari warashyizeho, yenda yari abonye amafaranga. Bityo rero turabashishikariza abantu mwese kuba mwagana iya online. Yenda ushaka kuvuga se online nahera he se, nta bumenyi nzi bwo bujyanye n'ikoranabuhanga cyane, ntabwo ibintu bisaba ubuhanga bwinshi cyane. Si ubuhanga bwinshi buhanitse bigusaba. Yenda reka tuvuge ikintu cya mbere muri izi nama tugomba gukurikiza nyuma yo kuva muri lockdown, muri guma mu rugo. Yenda icya mbere ku bijyanye no gukoresha imbuga nkoranyambaga, social media cyangwa réseaux sociaux, zirikana yuko turi mu kinyejana internet ikoreshwa n'abantu benshi mu bintu byinshi bitandukanye. Ushobora kureba telefone yawe nimba uri kureba iyi videwo, nta gushidikanya kuri gukoresha internet. Bityo rero gerageza nawe abantu bajye bareba ibyawe nk'uko nawe wirirwa ufungura ibintu by'abandi ubireba kandi bari kukwamamazaho. Dore uko wabigenza. Nimba ukoresha WhatsApp, abantu benshi bakunda kureba stati. Urugero, nimba ufite serivisi utanga, ifate ifoto cyangwa ufate akavideo cyangwa kimwe muri ibyo bintu ukora ugashyire kuri stati. Ushaka kugashyiraho kuri stati uyu munsi mu gitondo saa sita, waba ufite akandi ukagashyiraho saa kumi n'imwe ukagashyiraho na none, ako bikaba birarangiye. Abantu bose banditse nimero zawe muri telefone zabo bakakabona. Bityo hari igihe batari bazi yuko utanga izo serivisi bakaba barazimenye. Icya kabiri, abantu benshi tuba mu magurupe ya WhatsApp. Nimba uba mu magurupe ya WhatsApp, ukaba ama magurupe menshi y'ubucuruzi akora n'ibindi bintu bitandukanye, kuki serivisi yawe utanga cyangwa ibintu ucuruza utabinyuzamo? Ufotora amafoto ugashyiraho detaye cyangwa imyirondoro yabyo n'amafaranga ukabinyuzamo. Ariko ibyiza si ukubinyuzamo buri kanya, ugomba kubikorana ubwenge, ukagenda ushyiramo ibihe bitandukanye kugira ngo utaza kugira kubangamira abandi. Icya gatatu, Facebook group. Facebook ikurikirwa n'abantu benshi cyane. Iyo ugiye muri groupe yayo, ushobora kujya kuri Facebook ukandika muri search, ukandikamo business group, yani ukandikamo Kigali, ibyo byonyine nkubwiye. Hahita haza urutonde rw'imbuga nyinshi by'amagroupe menshi
arimo abantu batandukanye ajyanye n'iby'ubucuruzi. Ugasanga harimo nk'urugero nka groupe irimo abantu 50. Niba ufashe akantu kawe ukaba ufite amahirwe yuko karebwa na groupe irimo abantu 50, wenda tuvuge ko 30 ari byo bikurebye. Urumva utaba ufite amahirwe menshi yo kuba wacuruza ikintu ufite. Reka tujye kuri page icya kane. Page nimba ufite kapani. Fata jya kuri ntuze Facebook ukireya page buri kintu serivisi yanyu cyangwa poste muhanyu mugize mufite muyihanyuze ku buryo abantu baba likinze cyangwa bakurikira bazababona ibyo mwacishijeho. Reka tujye ku cya gatanu. Cya gatanu reka tuvuge Twitter. Twitter ikurikiranwa n'abantu benshi kandi abenshi ni b'abanyacyubahiro cyangwa biyubashye cyane. Hari icyo bita hashtag. Hashtag nko muri iyi minsi hari iziba izo bavuga zi trending cyangwa zikurikirwa n'abantu benshi. Hashtag ni kariya akamenyetso kameze nk'akabingana n'agasobekeranye. Urugero hari hashtag zikurikirwa cyane nk'iyo bita RNWNONATA. Ibyo bisobanura Rwanda on Twitter. Iyo abantu hafi ya bose cyangwa abantu basobanutse iyo Twitter barayikurikira. Nko muri iyi minsi COVID-19 uguma mu rugo, izo ni hashtag zigezweho. Iyo hashtag iyo uyikoresheje iragufasha igatuma abantu bayikurikira babona ibyo wanyujijeho. WeChat tugeze ku ya gatandatu. WeChat ni application ikoreshwa cyane mu Bushinwa, ikoreshwa n'abantu benshi ariko n'abanyarwanda bayikoresha, nanjye ndayikoresha. Igihe ikintu cya groupe nimba usanzwe uyikoresha warayestayemo kuki utajoininga groupe ukajya hamamazamo ibyo ukora. Tugere ku cya karindwi tuvuge Instagram. Instagram ikoresha cyane ifoto. Nimba uri umuntu ukunda gufotora kuki utakoresha amafoto y'ibintu ukora cyangwa ucuruza ukaba wabasha kubyereka isi ukabibonamo amafaranga. Abantu birirwa bapostinga ibiryo, bakirirwa bapostinga bari mu mahoteli, bakirirwa bapostinga bari ku mazi, ibintu bitandukanye bagiye gushora amafaranga. Kuki utapostinga ibintu ahubwo ucuruza, abo bantu abagukurikira bakabona intuzi ukabakuramo amafaranga. Yenda reka tube duhagarukiye aho ngaho, hari n'izindi social media nyinshi muzi mushobora gukurikirana. Namwe murazizi mwagerageza uburyo bubashobokera mukabikora. Tugeze ku kindi ku yindi nama tubagira yindi. Inama ya mbere yari social media, inama ya kabiri ni iyo kwamamaza ku mbuga zisanzwe zikora ibijyanye na business hano mu Rwanda. Hano mu Rwanda yenda reka duhere ku rubuga rwitwa kigalilife.co.rw cyangwa basoma Kigali Life akadomo.rw. Ni urubuga rushyiraho ibintu byose byemewe n'amategeko. Hajyaho amamodoka, amazu akodeshwa, amazu agurishwa, rujyaho ibitanda, ibikoresho byo mu rugo, rujyaho imbwa zigurishwa, rujyaho ibintu byose byemewe n'amategeko ushobora kubinyuzaho. Kuki utashaka ba nyiri urwo rubuga? Noneho nimba ucuruza serivisi runaka, yenda ukababwira ukajya wishyura udufaranga dukeya, ukajya wohereza buri munsi bakakunyurizaho ikintu kimwe kimwe. Ibi byatuma bigufasha ukabasha kubona amafaranga. Ubundi buryo tujye ku rubuga rwa kabiri rwitwa imari.biz. Uru rubuga rwamamaza cyane ibijyanye n'amazu agurishwa, akodeshwa, nibyo bintu banyuzeho ariko banyuzeho n'ibindi bintu. Uru rubuga rutanga poste eshanu z'ubuntu buri cyumweru. Kuki utaprofita ubwo buryo ukaba warukoresha noneho ukamamazaho ibintu byawe? Tujye ku rubuga rwa Tohoza, ruzwi cyane kwamamaza ibintu by'utuze atenda n'ibindi bintu bitandukanye. Ntabwo ushobora kurukoresha ukamamaza ibintu byawe bikajya kuri murandasi, kuko umuntu azandika ikintu, izina ry'ikintu kandi ugifite, urubuga ruhite ruzamuka uhite ubona
uhita ubona amafaranga, kuko uzaba rubonye azaguhamagara akugurira icyo ufite. Reka noneho tujye ku nama ya gatatu. Inama ya gatatu ni iyo gufunguza blog. Haba blog zitandukanye, imbuga zitanga ibyakwitwa blog ni nk'urubuga rwawe, nta hostingi cyangwa ububiko bw'amakuru uzakenera, nta zina uzakenera ridasanzwe. Ushaka urufunguza, warangiza ibintu byose ukajya ubikoraho nk'inkuru, ubyandikaho, ubinyuzaho, ukajya ubisharinga, abantu bagahugukira, ukabona amafaranga ndetse ibikorwa byawe bikaguka. Noneho inama ya kane, ariyo ya nyuma dusorejeho uyu munsi, ni iyo gukoresha urubuga. Hari abantu benshi bafite amafaranga, bafite business zinjiza amafaranga, ariko ntabwo bari bwumve impamvu yo kugira urubuga. Kandi urubuga, iyo umuntu icyiza cy'urubuga, mushobora guhura n'umuntu muri conference, ni mutazi n'ibijyanye n'urubuga, ukamubwira amagambo aba ati twe dukora ibindi urabibona, ukahita umuha business card, yajya ku rubuga akabona ibyo ukora. Hari igihe ashobora kuba potential customer cyangwa umukiriya w'imena mubonye. Ubwo buryo rero turabugushishikarije rwose. Nyuma y'iyi lockdown, izi nama rwose muzitekerezeho, muzishyire mu bikorwa, nta gushidikanya, muzunguka kandi byongere uko mwacuruzaga. Niba iki kiganiro dutambukije kuri channel yacu kigushimishije, wagisangira n'inshuti zawe, wakora subscribe kuri channel yacu Niyonzima Emile Official, waduha igitekerezo muri comments. Murakoze cyane. Yari Emile, naho ubutaha.